Kureba akantu hano ariko kasekeje. Kuriya ndi kwigenda rero, wabona ndi ikimodoka, bagenda babona uko bashaka. Reba uri muri telefone wo mu muhanda, ntabwo ujya ugenda ureba imodoka ko itari wowe, genda ureba telefone. Nk'ubu ngonze gutwaye n'amenyo mabi gusa. Humura, ibirato y'amenyo ya bigori ntabwo bireba, dore ko asa umuhondo, ntabwo ujya unayaborosa. Reka nkubwire, iyo telefone yari kwiratana, ntabwo ujya ugenda ureba mu muhanda ko imodoka itari bugonge, ahubwo ugenda ureba kuri telefone. Aho ndabizi uri kuri WhatsApp, ndabizi WhatsApp yakoze ishyano. Bavumbara. Rwavumba si rwavumba ibiki? Ahubwo urwavumba niwo ugenda ureba muri telefone, ntabwo ushobora kumenya ubwenge. Urumva? Ujya ugenda ureba abantu mugendana, ntukajya ureba telefone.